Nshuti z'Imana, Yesu ashimwe. Turaje rero, tuje kubabwira ku nkuru z'Umwami wacu Yesu Kirisito. Nimukomere, mumeze neza. Mbere y'uko twatangira ijambo ry'Imana cyangwa inkuru za Yesu Kirisito, reka tubanze dusenge. Uwiteka Mana yacu, Mana iri mu ijuru, Imana ishobora byose, Imana ijya iturinda ibigeragezo, Imana ijya ibana natwe ahantu hose hagiye hatandukanye, Imana iri mu ijuru iba yaturinze mu bicuku bya nijoro, ikaturinda amanywa, ikaturinda ahantu hose hagiye hatandukanye, nishimwe, ntihabwe icyubahiro. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye rero wabanye nanjye uyu munsi wa none. None ndaje nje kuvuga ku nkuru zawe Yesu. Ushoboze rero, umpereze ibyo kubwira abantu. Mwami wacu ayi Yesu Kirisito, nyagora ku ngoma, ndagushimye cyane. Ni ukuri, nyagora ku ngoma, sengeye abakurikirana urubuga Izere Yesu, ndabasabira umugisha, ndabasabira imbaraga zawe, ndabasabira amavuta yawe, ndabasabira ineza yawe, ndabasabira kugira neza kwawe Yesu, kandi uzabagirire neza. Abafite abarwayi ubagereho, ubakirize abarwayi. Abafite abafunzwe ubagereho, ubacyurire abafunzwe. Abafite ibibazo bigiye bitandukanye, Mana yacu, ubarengere, ubavuganire. Wowe ushobora byose Yesu, haleluya. Niko mbigusabye nizeye yuko uratabara buri umwe wese uguhamagaye. Ndatuje rero, weho ntutuze, genda muri gahunda z'umwana w'umuntu ukubaha. Niko mbigusabye mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Ngaho nibyo kubwira abantu. Amen. Muri aho, nshuti z'Imana, turamanutse rero, tuje kubabwira ku nkuru za Yesu Kirisito. Inkuru za Yesu Kirisito ziraryoshye. Inkuru za Yesu Kirisito ni inkuru zitunezeza. Inkuru za Yesu Kirisito ni inkuru zidukomeza muri uru rugendo. Inkuru za Yesu Kirisito ni inkuru zidukomeza iyo turi mu musozi, ndavuga iyo turi mu bibazo bigiye bitandukanye. Haleluya. Twaje aha hantu rero, ahantu murahabona ni ahantu hari isoko, isoko nziza, isoko y'amahoro, izo isoko ndavuga kugira neza ku isoko, isoko nziza y'agakiza. Iyo niyo Yesu yogeje ibyaha byacu byose, tukabona betoboyeho. Oh haleluya! Turanezerewe cyane kubwo uyu mugoroba, turanezerewe cyane. Urabona ahantu tukwereka, ndakwereka iyo umuntu amaze gukira ikintu twita ibyaha, iyo umuntu amaze gukiranuka, imyanda yose iba yamuvuyeho, ibyaha byose biba byamuvuyeho, hanyuma akizera Yesu Kirisito Umwami n'Umukiza wagize gute, wamupfiriye. Twaje aha hantu rero, twari tuje kukubwira ko Yesu agira neza, Yesu aratabara, Yesu agirira neza umwana w'umuntu umwiringiye. Nta kabuza Yesu azagutabara. Ni ukuri, ibi tuba tubabwira ni ibintu biri sérieux. Yesu ndamukunda. Ese wewe uramukunda? Mushishikariza abantu, ugenda ubwira abantu ko Yesu agira neza. Tuje kukubwira ko Yesu atabara, Yesu aratabara. Yesu ahantu hose wanyura hagiye hatandukanye, Yesu yakugirira neza. Yesu uryamye kwa muganga waramusenze yagutabara. Yesu uhuye n'ibigeragezo, ndavuga winjiye nko mu bintu bigiye bitandukanye nk'intambara se cyangwa se ibibazo bikomeye, Yesu yakugirira neza, Yesu yagutabara. Ni ukuri, shaka Yesu, umushakane imbaraga zawe zose. Yesu niwe woza abantu, Yesu niwe woza ibyaha. Ibyaha iyo Yesu amaze kubigukuraho uba ukiranutse. Ndavuga umukiranutsi, umukiranutsi w'Imana, umukiranutsi, umukiranutsi w'Imana, umukiranutsi, umukiranutsi w'Imana, umukiranutsi, umukiranutsi w'Imana, umukiranutsi. Murabona ko ahantu turi ni ahantu hari amazi meza yera cyane. Ese wowe mu mutima wawe harera? Ese wowe mu mutima. Urakiranutse? Ese wewe mu mutima wawe haradudubiza isoko? Harimo isoko. Isoko mbabwira ni agakiza. Ako gakiza niho kabonera. Tukubwiye rero ko Yesu yakugirira neza, tukubwiye rero ko Yesu yagutabara, tukubwiye rero ko Yesu yakurengera. Yesu aratabara. Nk'uko twatangiye tuvuga yuko umuntu agomba gukiranuka akagira isoko idudubiza muri we, iriya soko tuvuga ni amazi, iriya soko tuvuga ni umugisha, iriya soko tuvuga ni isoko idudubiza mu mutima wawe. Haleluya! Turanezerewe cyane, tugeze ahantu tukubwira ko Yesu agira neza. Ahantu mureba duhagaze ni ahantu havuga isoko, ni ahantu hari amazi. Aya mazi uko yera, nawe niko mu mutima wawe ugomba kwera. Ngaho rero, bakozi b'Imana, murakoze. Bakunzi b'umusaraba, murakoze. Nimwegere Yesu, mukunde Yesu, mumushakane imbaraga zanyu zose, mumwegere, nawe azabagirira neza, azabatabara ubwo ibigeragezo bizaba bibagezeho, ubwo muzaba muhuye n'amakuba, ubwo muzaba muhuye n'ibigeragezo, ubwo muzaba muhuye n'ibigoye. Yesu aragukunda. Yesu yiteguye kugutabara. Yesu yiteguye kukugirira neza. Yesu azakurengera. Yesu azagusubiza. Mwegere, mushishikariza abatamuzi, mubwira abantu ko Yesu agira neza, Yesu aratabara. Haleluya, amen. Yesu ndamukunda. Ese wowe uramukunda? Mushishikariza abantu ko Yesu agira neza, Yesu aratabara, Yesu azaguha umugisha, Yesu azakurengera. Icyo cyari ikiganiro nageragerezaga kubabwira ko Yesu agira neza.